ubushinzi bwanyu biri mu gikoni ubushinzi bwanyu guhera umwe azavuga n'undi avuga Mubana uzajya ukinisha bivanisha ukamukinisha nzagusohora muri iyi sawa ugusohora reka nze neza agatambaro n'ubu agateze rwose uba nsigaye uririmba muri korali niko umusazi ngo yasomeje amata amaganga ati dore bitajyanye n'ibi ukubitemo ipantaro iyi ngiyi icikaguritse kandi nimwe muzikebera ishati yo ni nziza izo kera twazitaga tarambura uhongereho n'agatambaro ko muri ADPR ubuze koko inzoga z'ibwami zikorerwa nande niko se Jane biragenda se biragenda papa amasomo aragenda n'imyuga byose urabona n'amahoro sava rwose birashoboka ni byiza niko ngufitiye message nshuti wanjye uramureba uyu mugabo w'inshuti yanjye yakadasohoka Eric ndamubona aherutse kungezaho igitekerezo rwose kandi wabonaga ari igitekerezo gifite ireme uriya mugabo ngo arifuza kuba umukwe wanjye buriya ngo yaragukunze nkaha n'inyamagara buriya ngo aragukunda cyane reka bige finance yankunze ate finance kandi yambwiye ko usanzwe ubizi no twaravuganaga ariko nibisanzwe nta bintu byinshi twageraga byo yafata level yo kuza kwipresenta rero uriya mugabo rwose ndamugushimiye ni umugabo ubona ufite gahunda ni umugabo rwose ubona w'inyangamugayo w'indakemwa mu mico no mu myifatire uriya uzamukunde rwose afite n'amafaranga no ngiye mfite sheri iki yego ngufite iki mfite sheri ngufite iki umuntu dukundana uwo muntu mukundana uteretse umuryango uwo muntu mukundana utigeze umbwira uwo muntu mukundana wabibwiye ko se ntabwo ndabivuga kuko wenda ubwo se uwo muntu ni ubwo se ninde nawe ni inshuti yawe Dr Camille izina ry'Imana yo mwizo Camille yes muganga Camille yego dad iranye naye mbigiye kuduta hanze papa wimutuka mbabarira ndamukunda pe mbabarira hanyuvirara Camille uyu nzi yes ubwanwa uyu nguyu nzi sanze umwe utuvura nyine Camille se buriya Camille nta gahunda Camille nta ndangagaciro afite rwose Camille ibyo yadukoreye nawe urabizi nawe nugire amakosa nagaraye na ya Alan daddy Camille ndamukunda pe amakosa nayande ntabwo ushobora kumureka none umuntu w'umugabo nkuri utakontorora umwana wanjye n'umugabo nyabaki utasigira urugo we nazakurira mu nzu no daddy nose ntiyanyitaye account ngiye rero ndakubwiye ngo simbishaka Camille igisimushaka daddy ntabwo nshobora gukunda uriya mupapa kiriya gisaza njye ntabwo ntacyemera nose Camille weki we ntangana nkabazirikaye kabgaye daddy wimbabaza pe ndakubwiye ngo ngiye Camille simushaka ntabwo bishoboka daddy ntawe nshaka daddy ntabwo byava kandi Jane ntuzandakaze nawe ntuzamere nk'aba bandi bandi dore kunde Eric niwe mugabo muzima ntabwo Eric ni igisaza hakusoba Eric ni igiki nyenya cyane ava mu maso mama Jane ngenda mukuru cyenda senyine uramwumvara nzibe kintu nababonane ngewe mureba ntabwo nzamura twagira ngo muvugana nawe ko Janete haje nututangiye kwigira inuza akantu k'indengarenge zagukubita njye zagukubita ibinyafu cyenda uranyumvira kwino wicaye hariya umukobwa we yari yicaye uzi ko ubugwaneza bw'intwari bwayigonze ijosi umwana mwereka inzira yo kunyura aho yakayinyuze ashake kumvuguruza Camille Gia Vite Bonjour Neza utese Biriwe neza Teta Karibu Nirani Gia vite Umeze neza
Teta mwiriwe mutese? Twiriwe neza nta kibazo. Ndabona mwaramenyereye. Tumaze kumenyera. Gia, wabonye abana mukinana se? Urabonye? Se kutavuga? Kutavuga reka kurya intoki. Yagize isoni Gia. Nawe yagize isoni. Wabonye utwana mukinana? Kama? Kamari? Yes, boss daddy. Yes, boss daddy. I'm sorry. Wewe hano. Gusa wasesekaye. Jana no karuvati mu cyumba. Mu cyumba? Nyuma y'iko cyanye nambika ku buriri. Karuvati wayishyira he? Yego nawe ushaka kwishyira ariko. Zisanzwe ziba he? Zisanzwe ziba. Usanga ubwonko bwanjye butari gutekereza kimwe n'ubwawe. Nta bwenge ufite? Ndabufite ariko mfite ubwenge bwanjye nawe ukagira ubwawe. Ushaka nyimanika he cyangwa nyinambika? Karuvati ziba he? Icyumba wawe. Hehe. Garderobe. None uri kumbaza kuzishyira he? Kandi kamangiye mba mbona utuzuye. Ibyaye bizasubirwamo nawe. Arasetsa byatari. Diana. Twana se mwaramenyeranye. Teta, yizera ko maze kwimenyera rero. Maze kumenyera nta kibazo. Ko mba mbona utisanzuye ngo ibintu byose ujye ubikora mu cyumba winjiremo ahantu hose ugiye. Ntabwo wapfa kumenyera urugo rw'umuntu urega ko wiboneye. Ariko ahangaha ntabwo ari urugo rw'umuntu. Ni urugo rw'inshuti yawe musanzwe muziranye. Yego nyine ariko hari ibyo mba ngomba no kugeraho limite. Nk'ibyo wageraho limite se? Ni byinshi. Hano nta kintu ugomba kugeraho limite, ibintu byose uzajya bisanga, ibintu byose nta kibazo. Si byose? Nta kibazo. Gia, genda wabwire Kamari aze hano. Sibyo? Urareba inshuti yanjye iri kuramuzi uriya mugabo mugufi ujye ukunda kuza hano. Njyamubona. Urabizi neza yuko Eric nakubwiye Eric niwe muntu nyamuntu byibura mbasha guhamagara akanyitaba. Ibyo urabyumva? Ndabyibuka. Eric yabengutse Jeannette. Mukanya arambwira ati inka zose unca amafaranga yose ushaka ndetse na bya bibazo nzagufasha kubyigobotora. Ibibazo bibi by'inzu urumva nari nifitiye ibyishimo none Nyamabara ireme iravuga ngo ngikundana na wa muganga wundi ugiye kuduta hanze Kamiri w'imyaka na Nyagateke. Ariko ibintu byo muri uyu muryango ngiye mbona bimeze nka filime. Ntabwo mbishaka. Ngaho harani yagurishije inzu. Kamiri ni inshuti yawe y'amagara ngo ntunsige ntusige se ngiye kuguta hanze. Ntusigire antereza. Ahubwo giye ndimo birimo biranyobera pe ibintu byo muri uyu muryango. Nuko bigendamo buhoro. Ariko nta kintu na kimwe ngiye mba nababwiye. Ahubwo jewe kubera ubugwaneza bwanjye ngiye karinganire nitonda. Mwese ubu nawe niwe nari nsigaranye n'umukobwa wawe. Ni mwebwe narebaga imbere nkavuga ni abangaba nahazaza hanjye. Ubu niwe usigaye. None reba nakariya ndakabwira nti dore inzira yo kunyura ngiye dore umugabo nyamugabo dore umugabo muzima. Kakambwira ngo mama Kamiri. Nta Kamiri shashi. Papa Jeannette tekereze kabiri nanone. Ntabwo cyikiye Jeannette. Ko ashaka gushaka Kamiri. Ndakunda kwirika nawe. Ahubwo umufashe kubimwumvisha. Wenda kwerekana dore Eric. Urumva? Dore inzira nziza. Eric afite amafaranga. Buriya konte ye iriho miliyari zirenga z'amadolari. Urumva? Kamira araharabyiganira muri Lambert. Nazo zaho ngo za filifili za findi. Urumva? Araho arakandira ku ivuriro aho yavana amatwara muri betting atwara mu ntuza mu bisopa aho ngaho. Mwana wanjye rero nkajya kwa Kamira. Papa Jeannette kamubwiza ukuri. Uriya muganga wo dispensaire nka 200 budafashije. Yega aravura Kamira aravura rwose ndabyemera aravura ariko agira defu. Papa Jeannette wanyemereye kwanyumva koko. Nese umupfuye amatwi. Oye ngaho nyine tuganire neza nese ko gifite umujinya wasigiye na Jeannette. Sajya nkunde ntuzagero. Abantu b'indengarenge. Ukurikije rero aho wahego ubuzima bugeze n'ibinyejana turimo. N'imyumvire numva ufite. Byaba bisa no kugurisha Jeannette pe. Jeannette ahubwo ikintu umuntu yakora yabigenza buhoro akikundira Eric. Naho kuvuga ngo kayingarike ngafite amafaranga ngo arashanga
yadufasha kuva mu kibazo n'ibyo koko ariko tekereza tuvuye mu kibazo dufite umwana wacu akababara ubuziraherezo ibyo byaba bimeze bite ariko umuvandimwe tubanye imyaka irenga 20 na ankura mu kaga muvana mu kandi urambwira ngo indi myaka iri imbere ari kumwe n'umwana none Kamili yakurira umwana ugasigarana kamambiri papa nereka nkwereke uri urukundo ni nk'amabara ni inshuti yanjye wese yitiramo pe oya kwa Kamili ho sinzabutaha Kamili rwose ni ikirura oya Kamili we ni inzigo birumvikana ni inzigo buriya rega nuko mba nacecetse simvuga ibintu byose buriya karite nziho Kamili ni imwe aravura buriya gukubisa urushinge ni mahwane niba ari rubaga impande ubwo heba agukubita diclofenac niba ari jomba he ntumbaze gitanserine ntumbaze arabizi yuko ari nabungabungaga mu ngo wanjye ariko ibingi batangiye kurengera oya ibindi byo ntabwo ariko bimeze kuko buriya ubundi Kamili yaza kuba umuntu nyamuntu ntaba yaremeye ko aranadutereza ntaba yaradushukiye umwana ariko nanone na Eric nawe ko yakafite amafaranga ngo tumuhe Jeannette nabyo simbishyigiye Eric ni inyamibwa ni inyamibwa yewe papa Jeannette tuzabitekerezeho neza tubitekerezeho kabiri dutekereza ku mwana wacu tugiye gushyingira umuntu adashaka dutekereza ku mafaranga tumukurikiyeho yamera nk'umuguzi ntabwo yajya mwubaha umvisha Jeannette Eric ari mawe oya ntabwo mbimwumvisha ahubwo ikintu nakora nta nubwo shyikiye ko ashaka uriya mugabo ariko nta nubwo namumubuza kuko rwose usibye kumbwira ngo dore Jeannette bimeze gutya na gutya bimeze gutya na gutya shinzira nyayo reba icyo ukwiye kureba ese uriya niba yaremukiye umuntu ubizi neza ko muhemukiye wowe ntazaguhemukira menya ubwenge ariko nanone rwose gushyingira Jeannette Eric ngo nuko afite amafaranga ngo azadukura mu kibazo byaba bisa no kugurisha umwana pe kandi godere ibyo si byo teta ndi kubwira ko mama nutisanzuye cyane no kwereke kuri ndisanzuye nta kibazo pe waramenyereye mbona nzaho ukanyihungishwa ukajya kure nashaka ko tuganira ukajya kure no kwereke aya nta kibazo ni ukuri nta kibazo na kimwe cyane ngiye mba nshaka yuko unyegera tukaganira cyane ariko mbona turi kubyikoza mbona usanga umuntu ufite agahinda waheranye n'ibintu byarangiye sinzi ikibazo ufite aya nta gahinda ntabwo ahubwo ushobora kuba usanga ndi nko mu bindi bintu nyine ntitubone umwanya wo kuganira none se teta hari akantu ushaka kugusaba ukubona igihe tumaranye nyine ndizera ko umaze kumenya ikintu cyo nzi ni uko uri umuntu mwiza nyine ukunda gufasha ibyo byonyine se ibyo byonyine nyine uri umuntu mwiza ibyo gusa nyine ukuvuga ko ndi umuntu mwiza nta kindi ibindi ubwo ntabwo ndabimenya hari n'ibindi byinshi cyane utaramenya urangiye ndi umuntu ugira urukundo cyane urukundo rw'urarugira kuko ntabwo wafasha umuntu nyine nta rukundo ugira nyaryo umuntu agufasha yiyererutsa ariko ari no gufasha bitewe ko nyine agufitiye urukundo ese teta nyine urabona iminsi tumaze tubana hano mu rugo ukuntu nyine witwara ukuntu tubanye ukuntu tuganira nubwo nyine rimwe na rimwe ujya unyiga mbona udashaka kuganira nanjye cyane teta nyine hari ibintu byinshi ngenda agiye gukundaho tu kintu nkundaho nyine ngenda nkunda karagiteri zawe imico ukuntu uganira mbega naje gusanga nta kintu kibugira kuri wowe ukuri murakoze murakoze ese teta hari akantu nshaka kugusaba wenda sibyo nyine urumva igihe tumaranye hari ikintu numvaga nshaka kukubwira nyine kiri muri njye maze iminsi ngenda ndavuga ati ntabwo nagumya kukibikamo reka nkibwire uwo kigenewe wambwira ariko nta kibazo teta nyine ndagukunda nkunda ndifuza nyine yuko ngiye nawe twagirana umubano usanzwe utari uyu nguyu usanzwe dufitanye
be koko uwo mubano uri kumbwira ni nyabaki nyine umubano wumva abantu bakundana se ntabwo ukuntu baba babanye kamubwiye ukuri nakubeshya urabizi ko nkuba ndabizi waramfashije yego nta n'ikintu ufite nakwitura pe ariko aka kanya ntabwo ibintu by'urukundo ndi tayari yabyo kuko narakomeretse bihagije teta nanjye ubu mbona nanjye narakomeretse mu rukundo sibyo ariko ntabwo bivuze ko warakomeretse mu rukundo ko waheranwa n'amateka sibyo mbe ndacyakeneye kurera umwana wanjye ariko umwana ntabwo ari ikibazo teta sibyo umwana ntabwo ari ikibazo nanjye ubwanjye waza hano tukabana n'umwana tukamurira kandi agakura neza nta kibazo mbabarira basi wumve ko ntari tayari aka kanya mbabarira pe ese teta ikibazo ni iki ntabwo ndakira igikomere ni ukuri kandi mbabarira umuntu humura teta njye igikomere uwo witwa Mutabazi yaguteye njye nzakikomora ni ukuri sibyo teta nuko ugerageza unyumve ibi ngibi nkubwiye maze igihe kirekire mbitekerezaho ntabwo mbikubwiye mpubutse cyangwa mvuge ngo nirarire ibindi teta ni ukuri ko Imana ngenda gukunda ese ubu basi mu bantu bose muziranye wabonye ari njye muntu ukubereye teta bose ndabazi twarabanye turaziranye ariko ibintu nkubwiye nta wundi ndabibwira kuki utaha agaciro byibura ko mbikubwiriye wa mbere basi reka mubwire basi mpigihe basi sibyo nzaba mubwira sibyo mpigihe nizere ko byibura igisubizo kizaba ari icyubakwa mpigihe ntaza guhubuka bigatuma nzicuza nta teta humura ntaguhubuka nunyemera ko dukundana ndakwizeza yuko njye ntabwo nzakubabaza teta ngaho mpigihe nzakubwira sibyo ntacyo teta wenda nyine kuko ariko ubyifuza ndaguha igihe ariko nyine ndizanashidikanya ko igisubizo cyawe kizaba ari icyubaka sibyo kadutegereze buri minsi izatubwira oya teta wintege iminsi sibyo sawa bite Jeannette baramutse neza ni amahoro ahubwo se ni amahoro se ibi igihugu ko nubishe ibintu papa wari kumbwira bintunguye ibiki se kandi none se we ngo usigaye ufite sheri yego se Jeannette ugira umusheri ntunganirize ndi mama wawe kuko abantu kugira ngo abantu bandi babimenye ntarabimenya njyewe bandi babimenya mani njye wabyibwiriye dati gusa nyine igihe cyawe kitaragera nzi ko nzaza kubibabwira ariko mbese ubu ntabwo uzi ko uriya mugabo ari inzigo ku muryango Masema ibintu by'imiryango kuki mubiki nzika ngiye ibyo bintu byanyu ntabwo mbirimo pe njye ndamukunda arankunda kandi ndumva iki atari ikibazo ariko Jeannette uzi ikintu buryo ubundi umuntu arambagiza ku muntu umuntu arambagiza imyitwarire nta muntu wese afite mibi reka nkwereke Jeannette cisha amacyo unyumva dore warakuze waranize wageze mu mujyi unusha gusirimuka sibyo cisha make wumve impamvu uriya mugabo ari inzigo icyo ni icyambere kigaragaza ko atari inyangamugayo iyo aza kuza kuba inyangamugayo ntaba yaraje ngo ashukane na Arani batwara inzu ya so bajya gutujugunya hanze mbese wari uhari ntabwo yamushutse Arani ntukanyigisha impaka impamvu Arani igiye mbifata nkaho biriya bintu babiziranyeho niba batari babiziranyeho ko yana inshuti yaso cyo atambwira umwana agiye gukora amarorerwa ako mama uriya mugabo ni umuhemu ntabwo ari umuhemu mama ni amakosa ya Arani kandi Arani ni umuhemu ntabwo ndi umuhemu kubeshya n'icyaha ariko singuyu we so ntabwo ari tuvuga ko turi kuvuga ibintu bitakureba sohoka turi kuvuga ibintu bitakureba sohoka kandi numvise ngo uriya mugabo ni umuhemu ntabwo umugabo tuvuga ntabwo ari wowe ni ukuri turi kuganira ibyacu ahubwo giye waduhaye akanya se ukabugira nta kibazo kwita mu mata y'isazi mama ibyo byihorere gusa icyo nshaka kukubwira sibyo sinzi uko urumvisha dadi icyambere cyo Dr. Camille ndamukunda Dr. Camille yaramfashije ubuzima bwanjye yabuvanye ahantu sinzi uko nabivuga nahindi ahantu nanjye ntazi ndi muri koma aramfasha aramvura ndakira bumeze neza sibyo wenda wowe ntabwo yize amahirwe yo kubibona sibyo ko ntabyita n'amahirwe gusa ubuzima bwanjye bwari buri mu byago ari kwita kuri bro wacu
urumva musaza wanjye akomeje kumwitaho. ariko utekereza ko ibintu Kamila akora ari akazi? No, ni akazi ariko utekereza ko iyo uza batazagutwara kwa Kamila nta wundi muganga wari kukuvura? Ikintu cya mbere cyo ubuhemu Kamila yakoreye umuryango wacu, ubwo n'iki ko atari watazaguhemukira. Ubundi se mu by'ukuri yaduhemukiye wagusize. Nose ubwiwe n'iki niba Subunejwe no kujya kuba mu mafaranga bagurishijemo inzu yacu batwirukanyemo. Ugiye gusiga ngiye na so tuba hanze ujye kuba mu mafaranga twamuhaye. Mami humura ntabwo bizabaho. Turakundana, arankunda, tuzabiganiraho tubikemure neza. Uko nibajya kuruteka ndarwotsa gute mama? Zana hano. Ugiye ariko ubundi wasohotse wote byawe. Iyo umuntu akubwiye ikintu rimwe akakikubwira kabiri usaba iki kugira ngo wumve ikintu nakubwiye. Nibajya kuruteka mbyibutse none aha. Nsuburangare bwawe se. Hari igihe ntagwire kugikora ibintu mu gihe cyawe ni stress. Zana hano. Sohoka ndabyikora. Ibyacu ntitubirangiza agaruka mu gikoni bute. Ma, ndashaka kumfasha kubwira dada. Ntabwo mfite uburenganzira bwo kwihitiramo. Maze kuba mukuru ngomba gukunda uwo nshaka. Uri ibintu byabaye kuri teta. Ntabwo nshaka ko byongera kuba.